ahantu zagiye kano kanya ubu tuvugana sasa hivi fata ikintu cyitwa akamoto kihuse akamoto urumva ushaka ufate spray cyangwa ampersade akamoto kihuse uhita uzisanga indubo indubo ngo si neza icyo utumva ni iki mbiswa nigende ariko abo ngabo baze bakomaga kuri iki gipangu niko nibwo ariyo ngongo kandi ako nkawe wakinagazi we ubugarutse kuri kimuhano amahoro nta kibazo nyazo none bose ntabwo wahirize n'abantu gahenge bava tuvugane kumana oya tuvugisha ukuri ndabarumbwiye ugarutse hano gukora oya ugarutse hano gukora iki koko tuvugisha ntabwo ushobora kuvuga ko nzi ibindi byongongo bigira gahunda wewe ufite icyo kibazo ko ibyongo byaheze nyaheze urifashe ako urugo bari kurugiyemo ubundi urugo ruhoruza ni inshingano zanjye kuruza moya koko iyo nagusanze kuri gate usanga muri salo nagusanze muri salo usanga mu gikoni nagusanze mu gikoni usanga muri dushe nagusanze muri dushe usanga muri toilette ahantu washaka ntabwo nenda kwinjira basi reka tubanze twumve nose bwandi bimwe basi ubu ngo barashaka ikintu bibwira ikintu wifuza ni igiki nanjye no kugira wenda ntabwo ndi kuzana ibintu by'ibirebire zankweto umva zankweto uzazindi wanyamburiye ubu tutse higira mu mudugudu wasanze ariho uje garutse uje kwera inkweto none se si zanjye zawe zihese zankweto z'umukara ahubwo zeme nkugurire n'akantu si byose ungura gake ukunda akantu nahita ngura agafanta aho numara kuziha inkweto twarazijugunye nazitaye mu myanda ndetse n'ikimenyimenyi ni kugira ngo ndakubeshye kazitunga niwe wazisohoye nzishyira mu mufuka w'imyanda kazitunga niwe wagiye kuzijuka ntabwo numvise neza ngo byagenze icyo utumva ni igihe cyawe ariko nizere ko turi gukina ibiki nizere ko atari ibiki bikina n'ibindi oya mbwira inkweto ngo zagiye njye nime ndakubaza ngo banze mbwire urimo uraza kumbaza inkweto ndikobwa urumva ubundi uzi ko wasuzugura urumva hano muri urugo rwawe kirimo ibikweto byawe inkweto nakuze 50 wamaze shanu uca kuba waraziguze 500 oya subiza inkweto zanjye uzi ko uri gukora kurambutiye uzi ko zaguhemba gatatu urimo urakora kurambutiye ndekura urakora ku iweti yanjye nasoni wowe imyenda uzahana igurirwa wowe uri gupfa gukora aho guca uko yibere nta soni nani soni gutinyukanyegamaho pause inkweto zanjye ngo zagiye njyewe nuze njyewe nuze we ntabwo umva ndagukubita bansaka inyundo ndagucanga bansaka inyundo inkweto zanjye ngo zagiye ubu toza umva ako uzuri gukina nawe uzondi we inkweto zanjye ziri uri kumbaza inkweto z'abazima inkweto zanjye inde ako umuntu yari yagucanga mubwiriza rimwe bwa rimwe ngo banze urebe ne nagucanga wacanze kagese ende wacanze uri gukora kwigwa cyane wowe uri gukora kwigwa cyane urusura ni white wagira nubwo inkongo ako mva madabwe ako reka maze mbundi maze nakubaza ariko rekura ndavuze ngo urarekura cyangwa ntagurekura ni yawe umva uratinyuka kamura uratinyuka wowe uratinyuka ukakuramo inuza wowe uratinyuka ukakuramo ingofero uratinyuka ukakuramo ingofero aho ni inkweto zanjye zagiye nizere ko gutebye oya buretse gato ndekura nawe banze ndekure urabanze ndekura n'umweyo nagushaka kundekura nagushaka kundekura urandekura ndekura byose mwice mbabarira umbwire inkweto mwice nshaka kumbwira inkweto zanjye zagiye mwice inkweto zanjye mwice ako wice bamba bareba bakakunyiza ntarakwica koko bamba bareba bakakunyiza ntarakwica mwice kugira ngo bane oya mwice okay dekura urandekura urandekura
Wifuza wowe. Ndekura. Urandekura cyane gudakura. Zanjye ziri. Wakina gaze. Mwandekura. Hasi. Endo hasi. Wakina zo. Inkweto zanjye ziri. Ndekura. Inkweto zanjye ziri. Ndekura ngusobanura aho zagiye. Ndekura. Wakina zo. Uratinyuka uri kunyanduzanya bingi. Uri kongera ukomuraho. Wowe surigi. Kandi ndagucanga. Ndagukubita. Wakina zo. Uruyongo ruzade rugifata. Wariyongo. Toka. Ndakucanga ndatamwica. Ocanga. Ako byibuze uzi cyo bita korobase. Ko izurazize. Izurazize. Urukongera kumura. Serambike urakireto nkwereke. Yirambike niba atari kugo. Ubundi ushaka iki? Ubundi ushaka iki? Yirambike. Ushaka iki mu ruruko? Yirambike. He ushaka iki? Kake sane bisa. Ushaka iki mu ruruko? Vuga iki ushaka? Ushaka inkweto zanjye. Okay, reka ngusobanure kuri. Akurongera kumuraho. Inkweto zanjye. Wetuza aho. Ngambwira. Kinazo. Natinze kuza ntago natwe kazinyo. Nazikwima. Narambaye n'amasogisi. Gaburi we waje nabi. Juza neza, uri kubyumva? Juza neza vuga uti urifashe ukuni ikibara. Urifashe uneje boss. Waye ukangaruka n'urutwe. Neza. Komeza mbwira. Icyo kintu ufashe urakize. Urakize. Mereza. None nacyo kiri kuno. Wakinazo. Kiri kuno. Nakumena. Ukubitane. Umena kameme. Amen. Nani nabanza kukudaha amen. Nani nakudahama ibifu kudango. Amen. Nakudahama ibifu akinazo. Oh. Iyo. Uresha nk'ubu rufite uburebure nk'ubwabuje bagira ngo ni ibibazo by'impunzi uresha nk'urutandatu wangize ukaza ariko uresha n'ifu nivuye guhamba imbwa. Akuri murandera uburi kunyitegereza. Uri kunyitegereza. Urongera kunkura ku white. Ndeta nk'umuhama ibifu. White wakimara. White. Kandi ikindi n'ikimenyimenyi winkoraho. Uvuga utankora. Ari nge nawe uri gukora kuri ndine ukundi ninde? Niho urukunza nahizo njo. Ikindi. Usa n'umuntu. Baza kazitunga aho yazitwaye. Kazitunga se niki? Kazitunga aba muri urugo. Ni wowe nzibaza. Aba he? Ari hese muhamagara. Muhamagara iki? Hago muhamagara. Kazitunga niba ufite ibikweto byawe. Bereza amabere. Fata nuko rusa nazo. Hakujya ugabanya kunuka shaho ntabwo urabona indi sura yanjye. Ako wari wakubitwa n'umugabo utari. Ni cyuje ngo ukubite ubyemere. Wari wakubitwa n'umugabo utari so. Ambara urukundo. I don't want peace. I want problems. Kamaze umbwire bura nagura urabona uwo ndiwe. Ni wowe wajyanye ibishimbo. Cya boss wawe bimeze bite? Ni wowe wajyanye ibishimbo. Bite ko bankubita mu bana. Ko bankubita. Ako maze rero menya umunsi umwaku rwangendereye. Byagenze bite? Musobanura aho rwarufuka rw'imyanda nako ushaka byabibone. Byabikweto by'umukara. Nibyo. Uri ku buryo byanuka. Iyo wambara nk'inkweto zisa kuriya. Uri umuntu w'umusore ungana nkawe nabwo uvuga umuntu kuri yango umusore senya mu yundi musore nyabaki yongo. Yongo ngare kurari. Ushaka iki? Rekora nshaka inkweto zanjye. Kandi nizere ko mutari seriki. Ndagukubita. Ako akakajama rero. Umenya umunana agacanga. Ndagukubita. Uri gufata nde? Wamayi. So wundi muri kubona muri mwireba ariko nkandagira. Mwirebe. Cyano twari. Iravuga. Taha amaberanyo. Indota. Akakonda kavu. Akakonda kavu. Akakonda kicu. Uzumwica. Ako ureba hano gufata. Abantu uri gufata. Gufata cyano. Abantu gufatisha. Babiyongo. Badamwica. Wifuza kubatiza mu kampo. Uratuza ibikoto byawe. Ugera hanze. Natuje ngabwira inkweto zanjye. Wakinazo. Reka mubwisura. Dokora. Twijende. Buretse. Ushaka iki? Murekure kwanza. Ndakura nanjye. Ndakura. Buretse udashaka kubana tu. N'ubu bitarago gusobanura inkweto zawe. Cisha make. Uri kukabwira itakano kakabonse. Inkweto zanjye ziri. Afite umupadiri. Buretse nyine.
inkweto turakubwira aho ziri nyine inkweto ziri buretse wumve bari bakunyicaye wazi ubona tutazaduhita wajya uguma iwacu harya ngo uri umukristo wajya uguma iwacu ibi nabyo mwitorero barabigutoza nabyitoje kera ntakubise umunigo bita zonkotso niko zonkotso rahira gufata zonkotso iriya ariko banza usobanura mwitorero murayiga banza usobanura iby'inkweto z'abandi inkweto ziraze vuba njyewe ngiye kugusobanura iby'inkweto zawe wongera no kunywa mbeta nkumena umutwe bagiye kubwira aho zagiye tushaka iby'inkweto zawe biriya bibonde by'umukara nibyo nshaka sha watinze kuza gufata tukabisohora mu myanda arabyumva nibyo nshaka usobanure nabi urabizi twagiye ubonye ivi okay kandi usobanura aho inkweto zawe zagiye twazisohoye mu myanda hanyuma barangije ahantu zagiye kano kanya ubu tuvugana sasa hivi fata ikintu cyitwa akamoto kihuse akamoto ushaka ufate sipure cyangwa ampasade akamoto kihuse uhita uzisanga inzu indubo ngo si neza icyo utumva ni iki mbiswa ngende